ndibuka cyakabara apanga kugurira igitenge n'agacupa Mukashyaka kugira ngo biyunge. Ubu se bizakundara kwa enjeniyeri Sezibera naho bigeze aho umwe yafashe icyumba cye n'undi cye. Birarangira bite? Reka twumve uko bimeze kugeza ubu. Uriya murima musanzwe musaruramo ibitoki byiza nk'ubu. Byeramo rwose. Nuko Tanaza ahita bigurisha nyine nkabura n'umwanya wo kubyitekera kubera akazi. Ibase. Gusa iki cyo yashatse ko tukigurisha nanjye ndangada. Ndamubwira nti nanjye reka njye ku mitsi ya data numva uko bimeze. Papa wawe disi. Uzi ko binyibukije ya nkuru yose wambwiraga ejo bundi de. Ni kuriya nyine nuko mbayeho. Gusa nyine numva byaranduhuye kubona umbiganiriza akantega amatwi. Warakoze bite disi? Reka nze ndakubwira. Niko Minyo. Minyoni. Karame mama. Egera hino. Mire mama Divi. Mire neza Minyo. Ziko tutamenye ko waje kudusura. Ngaho uzana imbabura n'amakara bifatishe turebe ko twasamura. Mama, amakara yashize mu gitondo dutetse igikoma. Harya yashize? Genda mu cyumba ku meza urasangaho 1,000. Maze ugenda ugura amakara ya 500. Ubwo barakugarurira ngahe? Si 500. Ariko mama nawe rwose. Ubwo se waruzi yuko ndi umuswa ntabizi. Ngaho ihute rero baguke duteke. Ngaho bugiye. Minyoni amaze gukura disi. Urabona ukuntu yiyogoshesheje ra bakanamucaho n'imirongo. Ise buriya ku ishuri ntibabibabuza di. Arakura neza pe. Erega sinderi buye. Ibyo kwiyogoshesha rero ngewe ntabwo njya mbimenye. Mbona muhibicara akajya muri salo. Naho ibyo ku ishuri nyine ubwo arabyimenyera. Ubonye ukuntu asigaye yambara n'agakorara akamuhambira kandi akaba yaratangiye no kumera utubere. Harya yiga mu wakangahe di? Ese wagize ngo ntayajyanye? Bageze mu wa 5 primaire. Koko man, none se wari watangira kumuganiriza? Turaganira nyine bisanzwe. Nko ku munsi mba narekipeye urumva turirirwana. Oya we, si ibyo mvuga. Ujye umuganiza ku buzima bw'imyororokere. Ibyo bintu rero mpora ariko nabuze ahantu mbihera. Sigaho kuzarira, isaha niyi. Ni ibintu by'ingenzi rwose. Nagiye mbiganiriza wa mukobwa wanjye Divine. Kandi nabonye byaramugiriye akamaro pe. Urabona ko agiye kurangiza turokome. Ngaho mbwira rero bitangira bite bigasozwa bite? Mva buriya ugomba kumufata ukicarana nawe ukaganira nawe nkuko. Uramwiyegereza ukamugira inshuti yawe. Ukamubwira kuri buri kintu cyose. Guhindagurika k'umubiri we, ko yapfunduye amabere, uko agenda agara amatako, uko azana ibishishi mu maso, ijwi ry'ukuntu rigenda rihindagurika, mbese nawe urabizi kandi warabyize. Ibyo byose rero ndabizi rwose. Ariko njye mba mbona no mu makayi yabo birimo nkumva ko bihagije. Oya, ntabwo bihagije n'ukuri. Ahubwo se buriya ntaratangira no kujya mu mihango. Oya, iya yijyamo nari kuba narabimenye. Ntabwo wumva se ko afite ibyago byinshi byo kuzayijya amatungo we atazi n'ibyari byo akagira ipfunwe rikomeye muri bagenzi be ndetse bakanamukoba. Nanone nawe wibaza ukuntu wayibigiyemo bwa mbere uko byakugendekeye. Erega mba nabuze aho muhera. Oya Sylvie, tinyuka rwose ubwira umwana ingaruka zamubaho mu gihe yagiye mu mihango atunguwe kandi atazi ibyari byo. Mama, amakara yarahenze. Gakadobo kari kugura turuwasa. Rero ngo utudobo tubitwa 600. Pangaruriye 400. Ndumva ari byo. Nta kibazo ngaho ufatisha imbabura duteke rero. Sawa makandiko. Yego. Naho ubundi izo gahunda tuzazigarukamo reka mbembaretse. Nta kibazo. Hari byinshi byo kuganira ariko mba ngiye mu rugo ye. Ubwo suzongera kureka ipera ryarira ngo dusubukure bya bindi. Urumva bitihutirwa koko? Uri mbase mbaru mwana rwose mbabara afite gahunda nyinshi rwose z'akazi buhimpangira rwose ntungumeshe. Mwana tujye kureba soso cyangwa urajya ku mupira? Mwana umutoza yatwiciye ikipe kabisa. Umuswa yagenda kagura ibikenyere ngo nabakinnye kweli. Ariko mbaru ubwo murinda kurwara imitima muwa murwana n'iki? Ikipe ko atari so ko atari nyoko ubwo muwa muhangayikishijwe n'iki kweli? Pare segonda buri wese agira ibintu akunda. Ngiye futa rwose ni nk'umugata mu gitondo ku mukire pe. Cyangwa tujye kurya isombe kwa soso sha. Angiye imipira mba numva ntazi rwose. Ibyo birakureba no kavangira abayikunda wana. Ubu so we utanyoye urumogi hari ukujomba umunwa. Mani ufuze urumogi uranyibutse. Ana se pare sego. Amenye ko ubungubu ngo hari abantu nyine
batanga amadeni ngo iyo nyine utanze amakuru ku muntu urimo cyangwa urucuruza bakaguha amafaranga mwana. bande se baguhebe? Simbizi neza gusa afata ko nyine utanze amakuru hari akantu nyine bamuha tu. Azankora hese ngende siniyamani Seneya nta wamfata urumva ahubwo wama nkabona igishoro nahita ntangira kujya ndusumba. Yego nanjye ndarunywa ariko nyine nyuma yo kurunywa sha ukinishije kugira urucuruza byo neza nary'Imana pe wawe maje kuba ikihebe nahita nkuvaho. Ariko mani ubona ukuntu rwunguka kweri none uzi imyaka bagufunga mwana iyo usanze urucuruza mwana ibyo bintu rwose byihorere kabisa turunywe ariko kurucuruza n'ibindi bindi pe njye ntago ndi munsi take. Wone se ninde guhamagara? Yes allo ntabwo ndi ku kazi ariko ndi hafi. Yego nagakora kabisa. Sawa sawa. Baro niko woninde no mukire nyine uba nkakara maze iminsi mvugana nawe. Tumaze nyine tuvugana kuri diri tugiye kuzakorana yambazaga niba ngikora ndarada yaje niho arara. None se parise go muzajya mururangura hehe murubike hehe? Kamero zanira muzee shayi cyangwa reka gutinda sinagwa amenye ko yahageze. Ese muzee ndakumva bakuzanira nk'iyanjye ntako mbasha rwose reka noneho nyigusingirira banza Kamero yageze ibintu byinshi da umucumo nadushyiriwe n'utuburisheti tubiri tutaza kunywa amazi mase muco gukiraho tundi tuburisheti ngo tubiri vuba kandi bikore neza nako akundi kurushize yihutisha n'ubundi dutaramane na muzee. None se cya ko twahembwe nubwo ari urunga ndakumva sa gahunda zawe zaraciyemo ngo ari wowe ugura ntubize ko hari nayo masezerano dufitanye ko munjimishe ndamenya reba ikibaho so kukuzimeza kandi buriya rero nkaka ntabwo birakunda kandi nawe urabizi ibyo uramushara rwose ntabwo byari kuvamo ukurikije n'amadeni nayifite hanze cyakora nare nishyuye Kameruni ngo niba uko bimeze ubwo yakongera kankopada ikayi twayitangira bushaje twongere twubake page nawe ndirabuze ndakumva rwose ibintu byarakomeye karabaye ibintu byo kwikopesha bimaze kutugera nubwo twikopesha amadeni agiye kuzatira mbese koperative ntabwo nzi ikintu ntabwo ibyitayeho ntabwo ishobora gukemura ibibazo by'abakozi. Erega si ukutabyitaho ahubwo ubuzima bwa koperative nibuhagije ku buryo yabasha gukemura ibibazo by'abakozi ku buryo babyifuza. Ariko se muzee wowe wakoze kera ibintu bigifite uruhengekereza ubu ufite n'amasaziro wariteganyirije ubu se nkatwe turimo no gukora iki gihe ubona kuko tutanje ngenda bizi rwose ko imisharanya ari irenza misi gusa ikindi kibazo kirimo nuko mbona nubwo busa muhembwa mubuzanira mucumana nuzana na Kameruni. Mzee kuza kwa Kameruni amabura kindi kuko ari amafaranga ntaho yakugeza rwose hari se yagufasha uretse kuyenywera ubundi nuri muri komite niba wadufasha dufashe uhereye ni gute umuntu akorera umushahara imyaka 5 nta n'igiceri cy'icumi kiri yose se singayo yose nibyo bibaho reka mbabwisukuri nibareke kongera ibintu by'ibiceri nibavugurura imishahara nta kindi kandi babyanga reka mbabwisukuri Nyagasambu rero mu uko buryo si byose weshe se weshe brochette ahubwo mereza hano sha harya ninde watsinga ningewe nase byizinga rakuze eko nakumva metarot abizi rwose uyu muco masigaye ko ntabwo ari nka mbere njyewe ngezanga barabizi ko banange barayibutije kandi bakakora neza uvuga mvina ngakumbura brochette yaho neza rero niko zuwe nizo mu gihe ryiri reka hano zibe zisawa cyane cyakora ibyo muvuga birimo kuri icyo nzakizamura mu nteko rusange icyo babivugaho oya nibyo bigira ibyawe kandi ndumva byakwanga biteze urugiyo nubwo bitakemuka byose ariko ntazabura ikiyongera ntabwo byakwanga ahubwo se aho uzaba utubereye umubyeyi pe ubundi we nk'aka wagombye kuba ushinzwe kubwira amafaranga yo kunywera amagenzura yose akorwa rwose nta kosa na rimwe bigeze basangamo intama y'Imana kubura rero umva no guhomba bikomeye uri musaza ngo aramvuga neza wa Kameru wirinde icubasha ese muze ndiye kutamvugira imodoka yanyu sinyitwara neza hari amakosa uziho hari ipine ripanga sabiri cyakaba
ntayo mu kazi rwose nta makosa avugwaho amakosa yayo nta rwose biranugwanugwa ko mu rugo usigaye uhohotera umugore Jewe. ukamutoteza Jewe. ukamubuza ku nkeke mbese ntabwo bimeze neza kuri urwo ruhande munyumvira ati ibi bintu by'ibigambo by'amatiku n'amazimwe by'inanga nk'ubwo biba bije gute koko nk'ubwo ibi bibazo by'urugo rwanjye biba bije bite muri aka kabari koko bushaye ni ukuvuze ko twaganiraga saa muvandimwe hari icyo nigeze ngushinja tuza ntabirenze nawe tuza nawe ntabirenze rero nawe ni ukuvuze kugira ngo rero mbereke noneho neza ukuntu ibintu bimeze inzoga zose mwari mugiye kungura nimushaka muzirike ntabwo cyo mushaka kujya muza mucyurira ndudu umuntu w'umugabo mushaka kuza mumbwira amagambo nk'ayo ngayo ya hovyo hovyo ntacyo ni ibiki wigira akajya shayi kumenya ntumbonye nine kamubwiza ukuri nishimiye kongera guhura nawe pe nanjye nejejwe no kongera kubona sha ego se ahantu se usanzwe uhazi oya ni ubwa mbere mpageze erika buriya njye sinkunda no gusohoka none ahantu nk'ahangaha kure kubi ndakuzi njye rero aha niho hari ku rwego rwanjye niho hakaze kuri njyewe urabizi sinjya niyemera ndaza nkifatira ibishyimbo n'agacyayi karimo agatangawize na capati nk'ebyiri ubwo nyine nguwe neza byatari ntacyo turahatwara uko hari hagati hose sha amakuru yawe mva amakuru yanjye rero sha nawe nyine amaso araguha sha ndabibona pe ubu si kwiga bite ukuraho ubushobozi wanjye mbese bimeze bite mbwira reka mbwize ukuri rero ni leta mva iby'amashuri yanjye ni sitori ndende pe reka nkubwire rero kera nkiga muri primaire kura narerwaga na nyogokuru aza gupfa niga mu wa gatandatu nyine nakoze ikizamini cya leta ndatsinda no ku manota ari hejuru ariko ubwo nyine banyohereza kujya muri segonderi mbura uwamfasha nyine ubwo nyine mbonye binyobeye apo ndabyihorera dore ko bari bananyoheje kure ubwo nyine namaze imyaka 2 nicaye mpita nigira nyine mu gishanga cy'umucera bariho njya gukora none se waje gusubira gute kwiga sha sabe ngo ni story ndende nyine ubwo mu kagari k'iwacu hajemo nyine abaterankunga banjyana mu ishuri ubwo myemba mvuye mu gishanga banjyana muri Nkakara high school sha nkurikije ukuntu umeze ntawamenya ko wanyuze muri ibyo bibazo byose shaka ko umuntu asa nyine ku isura ntabwo abihwanye rega buriya kamubwiza ukuri nine imfubyi nyine uba ugomba kwimenya inyota nyine yo gutsinda yari hejuru nyine ngo nzanihindurira ubuzima nyine buriya ubu ngubu nyine ndi kwiga kuri buruse ya leta umva natsindiye ku manota ari hejuru cyane ubu ndi gustragoringa bihambaye ariko nkubwiza ukuri nine ukuntu ndi kwiyumva n'icyiciro cya kaminuza nacyo ndaza kugitsinda ni ukuri sha kuraje pe kandi rwose ndagushyigikiye ukomeze ushyiremo agatege bizagira aho byemere rwose nine nakuvumbuye ntabwo uri kunywa cyangwa ntabwo waryohewe di iki cyayi nagikunze kunywa izi capati noneho nibanje uziko biryoshye ngo rero cyusa nyine de urambona nyine nuko none se waje gukubwira inyuguti urumva ntutsehizi shana amateka maremare nzaba nkubwira sibyo iki none haranyica abaki yewe we nazanye imfunguzo none ngo yahize inyuma y'urugi ye Stefania yanenze bikomeye Mukashya kutaganiriza umwana we Minyoni utangiye gupfundura amabere ubuzima bw'imyororokere Parisegonda atangiye gutekereza umushinga wo gucuruza ibiyobyabwenge ubusaza bikorera mu yahe mayeri cyusa yasohokanye Ninette ko mama wasanze yatwaye imfunguzo z'inzu se biraza kugenda bite ntuzacikwe naho ubutaha Ikinamico umuzi mwizaniwe n'umuryango Happy Family Rwanda Organization ugamije guteza impinduka nziza muri sosiyete no kuzana ibisubizo birambye mu miryango yikurikire kuri Radio Rwanda buri wa mbere kuva 2:45 kugeza 3 z'ijoro no kuri BNB FM buri wa gatatu no ku cyumweru 1:00 z'umugoroba. Ikinamico umuzi mwizaniwe na Happy Family Rwanda Organization ku bufatanye na VSO ku nkunga ya UNESCO muri gahunda ya Our Rights, Our Lives, Our Future.